Hello my friends, mbaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nizere ko mumeze neza aho muri hose, buri wese ahari. Nizere ko ibintu byose bikomeza kugenda neza, kandi video two twabahaye nizere ko hari aho zibavana n'aho zibageza. Byinshi muba mwigiyemo, nkeke ko mubikora kandi bikabafasha mu mibanire yanyu hamwe n'abakunzi banyu ndetse n'abo mwashakanye. So aba ari ikintu cyiza cyane rero, kuko ni natwe ibyo twifuza ko inama tuba twabahaye muzikurikiza. Urugero nk'ikintu twabwiye mwakora mu buriri mukabikora kandi ibintu ukagenda neza. So rero icyo twifuza ku muntu rero usica yacu bwa mbere, ndagushimiye cyane, ukoze ikintu cyiza cyane kuba ugeze ku Mahumbezi TV. Rero nakubwira gukanda subscribe, ukanda subscribe kugira ngo izindi video zose tuzashyiraho zijye zikugeraho neza nta kibazo. Ujye uhita uyibona uti ushakisha, ubwo ngubwo urabubaye umwe umunyamuryango bacu. Ku muntu rero usanzwe, ku bashuti bacu basanzwe badukurikiye na turabakunda cyane, nizere ko mumeze neza, kandi namwe mwandika ama comments yanyu mutubwire ibyifuzo mwaba mufite. Biradushimisha cyane kuko burya bitwereka ko mwadukurikiranye, kandi ikintu tuba twifuza. Nawe rero urebye video, ntubure ikintu na kimwe ukora. Ushobora kwandika ukavuga ibyo wabibonye cyangwa se ibyo utasobanukiwe neza ukakitubwira, kandi mugakanda n'amashare ku yandi ma social medias. Iyi video wifuza kuyigeza ku inshuti yawe, reba hasi urabona handitse share, haze izindi social medias, Facebook, Instagram, WhatsApp, kugira ngo ukore share, ubashe gusangiza iyi video n'abandi bashuti bawe. Uyu munsi wanateguriye ikiganiro cyiza cyane kivuga ibyiza byo gukora imibonano mpuzabitsina. Ibyiza byo gukora imibonano mpuzabitsina haba mu buzima busanzwe. Abenshi rero usanga akenshi bazi ko ari ibintu bisanzwe gusa, kugira ngo we na se bishimishe cyangwa se akabikora mu by'ukuri atazi iki akamaro kabyo. Kenshi utumaro twinshi akaba azi we na se ndakora imibonano mpuzabitsina kugira ngo mbyare, nubwo nabyo birimo kugira ngo noroke cyangwa se kuko nabyifuje numva mfite irari, ariko mu by'ukuri atazi ko hari n'akandi kamaro ushobora kumufasha mu mubiri we, mu buzima bwe bwa buri munsi kugira ngo bigende neza. Rero nibyo ngiye kubwira ibintu byiza gukora imibonano mpuzabitsina bidufasha. Ndi kubwira nk'abantu bashakanye cyangwa se hari n'abantu usanga bakundana kenshi ariko bakayikora kenshi. So rero ndi kubwire niba andi umuntu wikora kenshi ikintu mu by'ukuri bimufasha bimwungura mu buzima bwe ndetse no mu mubiri we kugira ngo agire ubuzima bwiza. So impamvu ya mbere rero cyangwa se icyiza cya mbere cyo gukora imibonano mpuzabitsina, imibonano mpuzabitsina ituma umuntu agira umutima mwiza. Ituma umuntu agira umutima mwiza, ukumva muri wowe uri umuntu mwiza utuje, ntuhorana ibintu by'umushiha, kuko burya uba wumva muri wowe unezerewe kandi wumva wishimye. Ikindi kintu nanone nakubwira, imibonano mpuzabitsina igabanya stress. Igabanya stress hahandi ubyo gukora imibonano mpuzabitsina n'umuntu wawe cyangwa se n'umwashakanye mu by'ukuri, kuko aba uraruhuka bya bindi. Akenshi rero ku bagabo uzasanga abagabo abayumva niba afite n'ibintu bimereye mu mutwe cyangwa se ibintu ari gutekerezaho byinshi cyane, uzasanga mu by'ukuri we yishimira kuba yakora imibonano mpuzabitsina akumva nibwo aruhutse. So stress rero ziragabanuka, kuko hari stress ntabwo zigabanuka zose ngo zishireho, kuko burya hari urugero rwa stress biba bikenewe mu mubiri w'umuntu kugira ngo abashe kuba yagira ikintu ageraho cyangwa se kuba yakoresha imbaraga nyinshi kubera ko za stress hari ikintu ashaka kugabanya muri we cyangwa se hari ikintu ashaka gukuraho kubera ya stress afite icyo kintu. Ariko mu by'ukuri bigabanya stress kuko umuntu aba yumva ameze neza kandi aruhutse. Ikindi kintu none rero byongera umunezero mu mubiri w'umuntu, kongera umunezero mu mubiri w'umuntu, ukumva urishimye, mbese ukumva umeze neza muri wowe, kuko uba wishimiranye n'uwo muri kumwe, wumva ari cyo gikorwa cyonyine no gutekereza. So rero umunezero niyo mwarangiza igikorwa, ariko uba wumva ukishimye, wumva muri wowe umeze neza, waruhutse. Ikindi kintu nanone burya nk'uko nabikubwiye byongera kororoka, bituma umuntu hororoka nyine. Iyo mwabikoze imibonano mpuzabitsina nibwo haba igikorwa cyo kuba mwabyara mwagira umuryango ukuze. Niyo mibonano mpuzabitsina ni cyo kintu. Nanone ikindi kintu bigabanya uburibwe bw'umutwe. Hari ukuntu uzabona, tuvuga urugero nk'uko twabibonye mu biganiro by'ubushize, hari igihe umugore mu by'ukuri aba atarangije, yakora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ugasanga ntiyarangije, bikamuviramo kurwara umutwe ndetse n'izindi ndwara. Rero nanone hari igihe umuntu aba arwaye umutwe yakwirukira mu maparasitamoro cyangwa ibiki n'ibiki, ariko mu by'ukuri nanone uzarebe neza hari uburyo ki ushobora kuba urwaye umutwe wumva umutwe ukomeye nabi cyane uri kukurya, ariko mu by'ukuri wakora imibonano mpuzabitsina ukumva uraruhutse muri wowe, ukumva umutwe urakize. Rero gukora imibonano mpuzabitsina bivura umutwe. Nanone ikindi kintu nanone gukora imibonano mpuzabitsina bivura
bituma bikurinda kuba wahura n'umuvuduko w'amaraso byihuse cyane. Ntabwo uba ufite amahirwe menshi yo kuba wakandura umuvuduko w'amaraso nk'aho umuntu akora imibonano mpuzabitsina. Nabyo burya biravura kuko amaraso aba atembera neza mu mubiri iyo ukora imibonano mpuzabitsina kenshi, bituma nanone bikurinda kuba warwara umuvuduko w'amaraso. Ibi ndi kugenda nkubwira rero ni byiza mu by'ukuri byo kuba umuntu yakora imibonano mpuzabitsina. Akamaro k'imibonano mpuzabitsina mu mubiri wawe, mu buzima bwawe, ndetse no mu bindi hagati yawe n'uwo mubana cyangwa se n'uwo muyikorana. Ikindi kintu nanone, burya imibonano mpuzabitsina yongera urukundo. Ibyo ni byo nizere ko muri kubishyikira neza, kuko burya urukundo hagati y'abantu nanone hari igihe akenshi ruzanishwa n'uko burya iyo umuntu mwakoze imibonano mpuzabitsina amaraso yanyu aba yavuyemo, ni nk'aho mwabaye umuntu umwe. So rero ni ikintu mu by'ukuri cyongera urukundo hagati yanyu, cyane cyane iyo byono byagenze neza, buri wese agakorera undi gikorwa neza akishima. Ni ikintu mu by'ukuri kizamura urukundo hagati yanyu muri babiri. Ikindi kintu nanone nakubwira rero, burya ubushakashatsi bwabonye ko gukora imibonano mpuzabitsina ku ruhande rw'abagabo bubongera ubwenge kandi bakanatekereza neza. Handi uzasanga umugabo burya ukora imibonano mpuzabitsina kenshi asaba afite ibitekerezo bizima kandi mu by'ukuri muri we ameze neza. Ikindi kintu nanone rero ni siporo. Gukora imibonano mpuzabitsina ni siporo nk'izindi, nk'uko mubizi burya iriya ni siporo. Handi uzabona bamaze gukora imibonano mpuzabitsina ariko wananiwe, kandi akamaro ka siporo twese turakazi. So siporo rero ituma umubiri wawe ibintu bimera neza, bikarushaho kumera. Siporo rero nanone ikindi kintu nanone nakubwira, bituma umuntu asinzira neza. Gusinzira neza kwa wundi umaze kuba wakora siporo urananiwe, noneho uraruhuka, ugiye kuruhuka, bituma uruhuka neza kandi ugasinzira neza, ibintu bikagenda neza. Imibonano mpuzabitsina nanone ukunda kugenda bibabwira nk'umuzabibabwira, numve ko hari ikintu mu by'ukuri iba imaze mu buzima bwacu ndetse mu mibiri yacu, nubwo tubikora gusa ngo kuko umva ubishaka cyangwa se kugira ngo wororoke, ariko mu by'ukuri hari n'akandi kamaro biba bifite mu mubiri wacu ndetse no mu buzima bwacu kugira ngo tugire n'ubuzima bwiza. Ikindi kintu nanone rero bifasha umutima gukora neza. Burya iyo uri kuruhuka neza, bikamera neza, amaraso agatemba neza mu mubiri, n'umutima nawo ukora neza kandi ukanatekereza neza. Ikindi kintu nanone rero akandi kamaro, burya k'imibonano mpuzabitsina bituma umuntu arama. Umuntu ukora imibonano mpuzabitsina ntabwo uzasanga apfuye vuba cyangwa se ashaje vuba, ndetse no gusaza nabyo birya biragabanya, ntabwo azasaza vuba nkwa muntu udakora imibonano mpuzabitsina. Imibonano mpuzabitsina rero nk'uko ndikubwira mbabwira ni ikintu gifite akamaro cyane, kandi akenshi niba ufite umuntu mugikorana ni byiza ko wagikora, kandi uko ubishatse ukumva wabikora kandi ukarangiza. Ibyo bice bine nababwiye ukabicamo byose, ukumva ushatse imibonano mpuzabitsina ukayikora kandi ukaryoherwa muri yo ukanarangiza, kandi mu by'ukuri ugasubira mu buzima busanzwe. Ntumve rero ko ibyo ndi kugenda nkubwira, nukora imibonano mpuzabitsina ukayishaka nturyoherwe mu gikorwa, kandi uwo mu by'ukuri wayishatse cyangwa se ntunarangize, ntabwo uzagerwaho. Nibyo byiza ndi kugenda nkubwira. Ibyo ni byo biza mu gihe imibonano mpuzabitsina yagenze neza kandi ukanarangiza, bya bintu biba bigomba kugusohokamo umubiri bigasohoka, kandi ibintu ukarushaho kugenda neza ukarangiza ugasubira mu buzima busanzwe. Nibwo rero uzagenda uhura na zino ngaruka nziza ndi kugenda nkubwira zo kuba wakora imibonano mpuzabitsina. Kinshi na none nakubwira rero, burya birinda umubyibuho ukabije. Nk'uko nabwiye ko ari siporo cyangwa se nk'uko ko umubiri wawe uri gutembera neza, n'amaraso ari kugenda neza mu mubiri, nabyo bivura umubyibuho ukabije. Umuntu burya uzabona hari umuntu uzakora imibonano mpuzabitsina cyangwa se ukabona yari umukobwa abyibushye, ariko mu by'ukuri niba ushatse umugabo akagenda ku imibonano mpuzabitsina aragenda agira kuri taye yifuza, mu nda hagabanuke cyangwa se ajye ku mubyibuho nyine ukwiriye. So rero nabyo birinda umubyibuho ukabije. Ikindi kintu nanone nakubwira rero, kandi nanone nkomeje kukubwira, imibonano mpuzabitsina hagati y'abantu bashakanye cyangwa se hagati y'abantu bayikorana bituma ubasha kwigarurira mu by'ukuri umutima w'umuntu muyikorana, cyangwa se bigakemura n'ibibazo muba mufitanye hagati yanyu. Imibonano mpuzabitsina rero ni ikintu cyiza cyane, burya nubona abantu bafitanye ikibazo cyangwa se ukabona abantu hari ukundi kuntu bimeze nabi, ariko mu by'ukuri mu gihe bageze mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, mu gihe bagiye kuyikora, hari ukuntu uzasanga abantu bashwanye byagenze nabi cyane, nubwo ari kubyumvikana ibintu, ariko mu by'ukuri niba umugore n'umugabo ugasanga bagiye mu buriri bakoze imibonano mpuzabitsina mu gitondo bazabyuka bameze nk'abantu batigeze banashwana kandi bakundanye cyane. Imibonano mpuzabitsina rero ni ikintu gihuza abantu cyane, kirabahuza kandi bakumva ko bameze neza muri bo, bakumva ko urukundo hagati yabo rwiyongereye. So bituma rero wigarurira umutima w'umuntu
ukunda nkuko nayo yabwiye rero hari igihe ushobora kuba warashukanye n'umuntu cyangwa se umuntu atagufata neza cyangwa se atanagukunda atakwiyumvamo ariko mu by'ukuri mwaryamana wamukorera neza mu buriri wamukorera ibintu neza akumva arishimye kandi akumva aragukunze mu buryo nawe atarazi ko yagukunda imibonano mpuzabitsina rero ni ikintu kigira akamaro hagati y'Imana n'abantu hagati y'uko umuntu abanye n'undi bifite akamaro gakomeye cyane so imibonano mpuzabitsina none ikindi kintu none bituma abantu babasha baba